babagaho impetso zirya birirwaga bararika abantu ngo muze muduhekere bakabuza abantu guhinga ariko ubu dufite mbirasi mu murenge ngo umuturage ubunaganye ikigo kimari bampa amafaranga ubunda yakoresha mu buhinzi yo vagino ugiye nk'ahandi hantu bashoboraga kumenya ko uruturutse ku Gikongo ariko ubu ntatandukaniro y'abanyagikongoro n'abanyarwanda abandi cyangwa mu migi kuko twicaye neza tumeze amadepite amazu meza asobanutse bayikaze mwese mukuru kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru uyu munsi turi mu murenge wa Nyagisozi ni mu kibaya cy'Urwongya twagiye gusura koperative abikize hamwe Urwongya ikora mu kino kibaya gifite hektari zisanga 108 kiba gikorwamo n'abahinzi 178. Iki kibaya ubu ngubu gihinzemo ibigori ariko bizasimburana n'ibirayi. Uyu munsi rero twajyana n'abagize koperative abikize hamwe Urwongya kugira ngo twumve uburyo iyi koperative ibashije kwiteza imbere. Ni abaturage bo mu murenge wa Nyagisozi ndetse na Cyahinda baturiye kino kibaya ndetse bakaba bamaze imyaka isaga 8 bagikoreramo nyuma yo kugitunganya neza kigacigamo imiyoboro y'amazi kugira ngo kibabyarire umusaruro uhagije. Uyu mwaka biteguye ko namo toni zisaga 500 z'ibigori zivuye ku mwero w'uyu mwaka nyine. Uyu musaruro uzasimburanwa n'ibirayi nabyo biteguye ko bazeza neza kandi ku gihe. Byinshi bigendanye na koperative abikize mu Rwongya imikorere yabo n'uburyo byabateje imbere nibyo tugaruka mu cyo kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Diteo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese. Akarere ka Nyaruguru kashyize imbaraga mu gutunganya ibishanga mu rwego rwo kuzamura umusaruro. Uyu munsi hamaze gukorwa byinshi ndetse umuhigo ni ukurangiza ubuso bwose bw'ibishanga mu karere ka Nyaruguru bisaga hegitari 900 byose gatunganywa nk'uko ubuyobozi bw'akarere bubitangaza. Gutunganya ibishanga ndetse burasi ibishanga gusa ndetse no gukora amaterasi kuko dufite imisozi ihanamye mu karere kacu ka Nyaruguru. Gutunganya ibishanga byongera umusaruro ku buryo buriya dufashe nk'urugero nko ku gihingwa cy'ibirayi byabaye hafi kwikuba gatatu ku buryo nko ku birayi ku hantu hadatunganije twajyaga tubona umusaruro ungana nka toni 11 kuri hegitari ariko ubu tugeze ku mpuzandengo ya toni 25 kuri hegitari ndetse hari n'aho tugeze kuri toni 30. Nk'uko wari ubimbajije rero mu by'ukuri akarere kacu gafite ibishanga bingana na hegitari 914. Muri hegitari 914 tumaze gutunganyamo hegitari 512, tukaba dusigaje hegitari 402 zidatunganije. Ariko mu kubitunganya bigenda bijyana n'amikoro y'akarere ndetse n'ingengo y'imari igenda iboneka, kuko nko muri uyu mwaka w'ingengo y'imari wa 2020-2021 turatunganya hegitari 120. Nibyo rero agaciro ko gutunganya ibishanga turi urugero rwiza rwo kubivuga. Akarere kacu ka Nyaruguru kazakomeza gukora ibishoboka byose ku buryo za hegitari 402 zidatunganije navugaga ndetse n'ubuso bukorwaho amaterasi buzakomeza kongerwa dushingiye ku mikoro y'akarere mu ngengo y'imari y'akarere, ariko kandi dushingiye n'uburyo dufatanya n'abafatanyabikorwa, kuko nk'ubu hari igishanga kiri muri Rusenge kizeze kuri hegitari 80 kigiye gutunganywa dufatanije n'umufatanyabikorwa TAM, ku buryo tuzakomeza kugenda dufatanya n'abafatanyabikorwa b'akarere ndetse twunganana n'ingengo y'imari y'akarere tukagera ku kigero gishimishije cyo kuba ibishanga byacu byose byatunganije no gukomeza gufasha abaturage kubibyaza umusaruro ku kigero cyiza bikakura mu mikene, ariko kandi tukihaza no mu biribwa tugasagura n'amasoko. Igishanga cy'Urwongya mu murenge wa Cyahinda na Nyagisozi ni kimwe mu byatunganyijwe mbere maze gihabwa abaturage bari muri koperative abishyize hamwe ifite abanyamuryango 1,748. Uyu munsi barashima aho bageze mu kwiteza imbere binyuze ku buhinzi bakorera muri iki gishanga bwabo bw'ibirayi ndetse n'ibigori. Tukaba duhinga ibigori ndetse n'ibirayi. Koperative yacu igizwe n'abanyamuryango 1,742, tukaba duhuriye ku mirenge ibiri Cyahinda na Nyagisozi. Mu by'ukuri tumaze igihe dukora, ariko nyirizina twabonye ubuzima gatozi mu 2016. Duhinga kuri hegitari 108. Ubu tuvugana izo hegitari zose zihinzaho ibigori. Ibigori byacu rero nk'uko mubibona ni byiza cyane. Turateganya kubona toni 5.5 kuri hegitari. Mu by'ukuri urumva ko turateganya kuzabona umusaruro uri hejuru ya toni 500. Dufite isoko kandi tubona ko ari ryiza. Dufitanye amasezerano n'iriya kampani bita EF
niyo twe twasinyanye ko yatugurira umusaruro kandi tumaze gukorana ishuri ebyiri ubu buzaba bubaye bwa gatatu kandi imbere twakoranye neza n'ubu rero twizeye ko bazatugurira neza bidufasha gutera imbere cyane guhingira hamwe byatumye tugera ku mbuto nziza z'indobanure hanyuma rero bikadufasha kwiteza imbere ubu ngubu nari umuturage utazi guhinga ku murongo ariko ubu ngubu nsigaye nzi guhinga bya kijyambere mbasha kwitangira mituweli n'umuryango wanjye ubu ngubu nabashije kuguramo inka mfite inka imaze kubyara ubugira kabiri n'inka ishimishije cyane mu gihe ibigori byeze mbasha kubona ya mafu yo kuhira nkayiha kuri uwo musaruro nyine nanjye navanye mu bigori nkesha koperative bishyizeho mu Rwongi mu kubungabunga umusaruro ngo ube mwiza abakorera muri igishanga cy'Urwongi bubakiye ubwanikiro butuma umusaruro wabo ukomeza kuba nta makemwa turashimira cyane ubuyobozi bwacu bw'akarere ko bwadufashije kubona ubundi bwanikiro urabona ko buno bwanikiro duhagazeho ari bushyashya hanyuma ndetse dufite n'ubundi nk'ubu bubiri urumva tumaze kugira ubwanikiro butatu rero ariko n'ubundi ntabwo ibigori byakwiramo niyo mpamvu turi kugerageza kubaka na bwa bundi bita ibisharagati kugira ngo umusaruro wacu wose tuzawutunganye neza hatazagira n'umwe upfa mu byo kurumva ko ubu bwanikiro budahagije kuko nababwiye ko duhinga kuri hegitari 108 nibura turashimira ubuzi bwacu aho bugeze budufasha ariko kandi nibura tubonye ubundi bwanikiro bungana gutya nka butatu nibura hari aho 98% by'umusaruro wacu wajya ubutunganije neza akarere ka Nyaruguru kiyemeje kuba ku isonga mu gufasha abaturage kugurisha umusaruro wabo ku giciro cyiza babahuza n'ibigo bikomeye bibagurira umusaruro yaba PAMU ndetse na IF nibyo rero biteguye kubona umusaruro icya mbere cyo turabasaba kuwufata neza kuko twabubakiye ubwanikiro ubwo kuwanikamo kugira ngo twirinde ya ndwara y'uruhumbu hanyuma ikindi twabafashije ni uko bari abahinzi bafitanye amasezerano na PAMU ndetse bakagira n'amasezerano na Africa Improved Food ku buryo twizeye ko umusaruro wose uzava muri kiriya gishanga kandi witaweho guhera igihingwa kugeza usaruwe twizeye ko abaturage bacu bazabona isoko ryawo kandi biri mu nzira nziza nta kibazo ndabashimiye rero mwe mwabanye natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru uyu munsi mwumvise uburyo abaturage mu karere ka Nyaruguru cyane cyane mu mirenge ya Cyahinda na Nyagisozi bari kwiteza imbere binyuze mu buhinzi bw'ibigori barengana mu gishanga cy'Urwongi ni ikibaya kinini gifite hegitari 108 ikindi gice kimwe turimo tureba kuko n'inyuma y'uyu musozi hari ikindi gice ndetse n'ahantu kuri ruhande hakaba ikindi gice byose hamwe ubuso nyirizina bukaba hegitari 108 zihinga n'abaturage 1,748 ni bibafasha kwiteza imbere rero kandi mwabyiyumviye ko ari igikorwa cyiza akarere ka Nyaruguru kakoze cyo gutunganya kino gishanga kugira ngo abaturage bagihinge kandi beze nk'uko bikwiriye ikiganiro nk'iki rero ni ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro wahamagara ku murongo utishyurwa 41,63 w'akarere ka Nyaruguru cyangwa ugasura urubuga rwa interinete rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw. Ibihe byiza kuri mwese.